Tuzarwubaka, tuzarwubaka, abana b'Abanyarwanda turushire nka paradizo ku isi yose we. Tuzarwubaka, Nyirabutarura rwubake. Tuzarwubaka, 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 abana b'Abanyarwanda turushyire nka paradizo ku isi yose we. Tuzarwubaka, n'akadomora rwubake. Azagubaka. N'akanabikakora rwubake. Nzagubaka. Igihugu kirwubake. Tuzagubaka. Tuzarwubaka, tuzarwubaka, abana b'Abanyarwanda turukire nka paradizo mu isi yose we. Tuzarwubaka, Rwanda rutajya nani vijana. Rwanda rutajengwa na zani vijana. Eh, Rwanda ruragatsiba. Gusa nimushyiraho ubaye. Ese uzanye umushiha w'ibiki? Nzanye umushiha w'ibiki? Ngenda ndabyuka nkaza ndi kugongana n'amasafuriya utari kubibona. Mbese ntabwo tuba twaraye tuyakoresheje? Mbese umwana yakoresheje imwe iri, iyindi iri, iyindi iriya. Nimba ari byo wari ujya koza, iyo ubipanga byiburuka ukabihuriza. Hari ukuntu uzanye we ntabwo dukora umugabo mwiza. Kuzuza rero bakamubwira, barabashukaga ni ukuri makora mereza za mpapuro nigendere. Izihe ubwo? Za zindi kwa Nyirabutarure yaduhaye izi ngwate. Hari rero wazibitse se kandi cya Yesu wazimbajije? Makuru ate, makuru ate? Karame. Makuru ate? Karame, umugabo mwiza. Ndakubwira ngo mereza impapuro njye mbika ibintu bya hano. Hari ahandi nusa undi muntu tubana mw'iyi nzu. Njyewe ugiye kuzimbaza kandi warazifashe ukazishyira mu mufuka. Ntabwo ubyibuka? Nanaje bazishaka ngo cyangwa uzi ko ntageze hano kare. Izo nizo utabonye ari wowe wazibitse, ni njye uri kuzibaza. Ndakubwira ngo mereza ariko izo mpapuro. Twararenganye. Nose mwarenganye he? Hazajya harabura ikintu ni abagore. Ase makuru ate? Karame. Ushaka inkoni z'aya masaha? Oya pe, nta. Ajya ngo nta mugikubito. Oya, kandi ari wowe uzifite aho se ibuka cyagiye. Mwese ntabwo nazifashe nkazishyira hariya hejuru y'akabati. Mbese hari izo wampaye kuri kuzimbaza? Mwese nazishyize hejuru y'akabati zarahivanye. Ubwo niho ziri. Ntugende uzirebere ngo nimba ariho ziri, kandi mu minota ingahe zibe zagarutse. Ubwo ugiye kugenda, ubwo ugaruka ukubwira ngo wazibuze. Makuru ati. Ntazo ndi kuhabona, ukabati ntazihari. Okay, amafaranga si wowe wagiye kuyafata? Nubundi igihe nta n'ikintu namuhaye, uri kubyibuka? Nyine ukuntu ibintu bimeze, Nyirabutarure ngewe yampaye nyine namuhaye amafaranga 50,000, aduhereza ziriya mpapuro, natwe twabyumvikanyeho. Twe twabyumvikanyeho. None. Rero amafaranga ndayakeneye, ndayakeneye. Nyirabutarure ejo ndi naramwishyuza akambwira ngo ari ku gatara, nta kintu ariho. Nase kankubaza. Impapuro ziri? Uyu mugabo ari wowe uzifite. Okay, mwabyizeho noneho ubona ko ngewe mugiye gufata bukancirikaho nawe mukabyiganaho. Uyu mugabo. Mbese nimugoroba ubundi nta mwari muri kumwe? Uzi ko umuntu yitonda. Oya, nimugoroba ntabwo muri uri kumwe. Kundihagura, uri kumbaza ibyari amafaranga, njye narakorohereye, njyewe makuru ata ntako ntagize. Nongeye no umva nyine. kunshinja n'ibintu utanamaye. Ugiye kumvugira, ugiye noneho kankure ngo uvuge, komeza uvuge. Na Burundi na Rwanda vijana. Rwanda rutajengwa na sisi wenyewe. Hari ikibazo bafite? Ntacyo. Abantu bose sima bababwiye? Yego. Silivera ari he? Aradusangayo. Nyirabutaro sa hari telefone wazanye ko ndi kumva message ziri gusora? Ushaka utugambanira, ushaka uduteza ahaduye. Nimba uri kunsumbya umunwa ngo vuga vuga, sakuza umudugudu wose bakumva, cyangwa ugenda uregerezwe. Buriya ejo bundi warandeze, ndakureba, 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 numva naguhina nubwo rero ari abayobozi. Ese wowe uriho uri kunkubita? Okay, noneho reka tubyanzure noneho mu mishinga mizima, sibyo? Ujya kuyanyuramo utarasi, uba uzi ukuntu namanje kubyanga. Nyine uri kubyibuka? Ariko twa Ariko uri kubyibuka nakubwiye ngo iki, ko Nyirabutarura ari iki? Wambwiye ko ari umutubuzi. Mubwira ko naya kwima bizagenda bite? Oya, ariko uriya ni inshuti yanjye, ntabwo yayanyima, buriya nuko ntayo yaba afite. Rimwe zibura kabiri. Kose mu Rimwe zigira gute? Nyine yego, ndi kubyumva. Rimwe zibura kabiri. Ngiye mfata amafaranga yanjye, ngiye gukoresha imishinga nyaguye nuzi ubundi ko twavuganye ngo icyumweru kimwe azaba yazanye, hasize ibyumweru bingana? Reka njye kumureba. None se cyangwa uri kugira ngo kukwinginga? Oya mugabo. Nyine ndi kukwinginga. Nyine ntabwo uri kunyinginga ngo reka nze njye kumureba. Nawe kugira bampana. Bandeze? Nuzi ikibazo ndacyavuga. None kabura kamubwira. Ndaje njye kuyazana ngo kwitotomba. Mwutse amafaranga yanjye uyanye. Wowe nyirabutarure nimba ari n'imishinga mwize. Ugera umubwira ko yabapfanye. Kubita utababarira yewe mana ngwino urwane inkundura. Kubita utababarira yewe mana ngwino urwane. Nyirabutarure niwe ndi kubaza. Ni ibyo bikapu mubijyanye utanyishyuye amafaranga yawe. Yesa Nyaye. Ninde uri kubwira? Njyewe nyirabutarure namugurije amafaranga ameza igipapuro cy'umurima yanagurishije, nawe mugabo wanjye turi kubipfa. Mpereza amafaranga wa mubyeyi 50,000 nakugujije, ntangiye gusenya hejuru yawe. Yesa bite ubu se uri kumbona bimeze bite? Gira vuba mpereza amafaranga yawe. Wigize ishara mu bw'umudugudu. Nta by'ishyano nese njye ndara nk'ubitwa hejuru nyirabutarure ku mafaranga namuhaye senye. Gira vuba. Basore banjye. Yesa sibyo ni ibyo muri kwivugisha none. Ntabwo twishingiye ibibazo bye, dukomereze kuri patrouille twijyane. Hereza Kandi bari kunshishimura fa. Kadomo twijyane. Hereza 50,000 byanjye nakugujije. Wampaye rero igipapuro cy'ubutaka nzi ko utanabugurishije kumbi bwararangije garage. Umbwira iki? Nyine nje amafaranga ngiye kugakoresha. Utayamaye. Yesa! Mugiye kunsenyera wa mubyeyi we. Urwaye wararwubatse rwararangiye. Ntabwo nkeneye gusenya. Mukobwa mbabarira wintesha umutwe ngusabye imbabazi. Uwuhe mutwe kuyanjye? Nukuri. Ako nyirabutaro uzi inkoni ndi kuranda kubitwa. Uzi ibitutsi umugabo wanjye ari kuraranuka. Ariko je uramenya ngo ibintu n'ubu ngubu abibagamo yarabiharaniye. Ubu ngubu ndi guharanira igisirikare. Yesa! Eje. Ariko ejo ndi nza kukwishyuza wambwiye ngo iki? Niwe ndi kuvugana nawe se gira vuba. Kuramo iri koti niryo ndi bujyane. Kandi ntabwo bihagije. Ntabwo bihagije. Ibintu byo kumbwira ngo ni iki ni kuramo. Kuramo se. Yesa! Umuharimo iki? Kirangirira umumaro. Iki ni kigiye kwerekana umugabo wanjye yuko mvuye iwawe. Nyirabutare ntigihe uzampera amafaranga yanjye. Niwe ndi kubaza. Yesa! Ego Jesi. Ngwiki? Ubwo se uri kunsubiza? Nyirabutare uransubiza niwe ndi kubwira. Njye ntabwo nzagendera ndakubitwa hejuru yawe. Hejuru nakugusha amafaranga wishimye. Nyirabutare umpa icyumweru kimwe. Icyumweru rero kibaye umwaka. Ntushaka no kuyama ndi kubikubaza ngo yehe. Je niba icyo uri kumbwira. Niwe ndi kubaza wa gicecuru we nsubiza. Rumva nimba ari n'imitwe mwapanze ugera umubwira ngo yabapfanye. Uri kubyumva? Fabura. Amayi nkora amasahani. Komera cyane. Komera komera. Haramutse. Haramutse. Urongeye se kandi urongeye kandi dore ntago wumva. Oya bawe si ibibazo by'abagore ntabwo ubizi nawe. Dore. Reka wowe ejo bundi naciye iwawe uri mubi. Barimo mujinge ntabwo baranjyana mu nteko. Ntabwo bakujyana mu nteko ariko nawe niho ruzingiye. Ruzingiye. Reka nkubaze. Reka nkubwire. Ntiranyundora uko umugeri yigucika ikamugwa. Wamenye ikibuye cyawe mwene mama imigeri muteranye ndi kumva ko nayumvishije uko umuha amabere ya nyina. Sawa. Mereza dore mereza ibyo gufata imyenda y'abo mugati. Nyemereza nigendere nigere mu kazi kanjye. Amaze nakuze ibintu biri kubera hano muri urugo pe. Ntuzibirwa no mu rugo bibera imyenda nje gufata noneho kandi. Ese nakuze ko ejo bundi batobeye iyi nzu bakayirima cyane naguciye kwireba. Barayirimye se bayimye wagiye. Nagiye none ngiye kugenda yirirwa mu rugo umugore wanjye sizi iyo yari yahumura. Aho ngaho rero ukomerera ukomereza aho ngaho. Ese nubundi none se perezida nuza yaraha. Ndabazumbye atwikiye mu nteko. Aravuga ati rero Fabu agira ingeso nyinshi. Gendayo umubwira ngo imyenda wa mugati tukikukoresha. Na mami ubugane. Ninda kuvuganira se no kuvuganira ibiki? Uko barakohereje nawe uremera uzi neza ko inzu yanjye bayitobeye bakayirima n'imyenda bakayirima. Ese nari mbizo ari bwo bimbwiye tugeze aha ngaha. Ahubwo njyewe nta kindi kintu ndagenda ndi kubabwira. Sibyo icyo nshaka ni imyenda. Irahari ntabwo ihari. Imyenda nayo ihari na bote nizo nakoranaga gusa. Nta bindi dore izo ndazambaye. Nose nazo ko ndiko zambaye mu mitayiteri. Ahubwo nigeze ndengana mu gikari. Namwe muguraga perezida. Perezida uyoboye umubwira ko bantoboreye imyenda bayibye. Reka ngiye gushaka amafaranga ngende ndebe niba n'umuteri. Sinabyera umuteri washobora kubidoda. Sawa ibyo ngibyo birakureba byenge kugira nanga amakuru ndatangira amakuru kugiye. Kuramo izo bote umereze ndigende. Nese ubu ndabidoze. Sinzi kwikoreramo kandi. Shafabu naho uragora pe. None se reka nkubwire maza. Mbwira iki? Urumva? Ko ejo bundi umugore ari kugarura mu nteko, ahubwo uri kubona ko Ariko nta wundi wari uzingiyemo. Muntu Ariko ntukampigi. Niba ushaka kumpigira nawe nakuhigira bikakurenga. Ntabwo. Nese ubona ejo bundi mwagwanye. Kankubaze. Nese uri gusakuza ubuzima, amakuru ntabwo tuba tuyafite. Jewe twaragwanye, ariko ntabwo tubisoraga, dufite ukuntu twabyorogana. Nabimenye. Nyine kankubaza, utandukanye n'umugore wa mbere akagenda, ugatandukana n'umugore uwa kabiri akagenda, ukazana uwa gatatu n'uwa gatatu. Ugiye kwinjira mu buzima bwanjye. Kuramo imbere. Uremo utenarinda wanambiri. Utangiye kuvuga wambaye inkweto. Akorera Ramazani, ese nkubwire. Nukubwira perezida ibintu nese ko nta n'izindi nkweto mfite. None ubwo ushaka kugira bigende bite? Bakugurira inkweto se? Sha, ujya umenya ko uri umugabo. Umuntu umugabo ntagatetaga. Uzaba umugabo numenya kwisobanukirwa zuba. Nta kuntu wazima ukagenda ukabwira ngo wasanze ntanariye. Utori yose maze nuko kandi njye nagusanze. Nese nyine ukababesha. Baba barankira iki? Nese ubu nawe wamvuga nta umuga ahari abagabo bapfa abana. Ah, mugabo, komereza aho ngaho, uba umugabo ukubita umugore wawe, sawa? Ramazani nta nazakugurira agacupa, reka bari bampaye ikiraka ndazikoresha. Urakoze. Nese Ramazani urazijyanye koko? Nese ubu ndambariye. Umva Ramazani, kaze nkubwire. Njyewe ndajya gusenyura hejuru yawe. Yesa. Nkenya siyo nyesa ni ibiki? Akoranije kanze nkubwire makuru, nakubashe, ndakubahiriza, ni ukuri ko Imana. Ugomba kunyubaha kuko ndi ku mafaranga yawe. Genda si. Nakugujije wishimye ariko ntushaka kunyishyura. Ndakubaha ubu. Nyishyura. Untesheje amashuri ganje, untesheje akazi kanje, untesheje umutwe wanjye. Ntabwo bindeba. Neza ibintu byanje. Nguhe Ujya mu iki? kazi. Ntabwo nzakwishyura. Njyewe nguhe iki? Njye ndara ndi gukubitwa hejuru yawe. Amakuru ubu nagukubita. Ugira nti? Nagukubita ubu, nagukubita. Ubonye ko inkoni ndaye ndarya hejuru yawe zidahagije, ujya no kunkubita. Mu gihe uzanyishyurira. Ariko icica amahirwe gitera uburwayi ko ndebera iki gicucu cy'umugore, iki kigoyi. Igiki? Wambwakazi. Mbaye igicucu hejuru y'50 byanjye, ngende imbwakazi. Untesheje akazi kanjye, ariko uretse makura tuzabonana. Njye mbaye imbwakazi hejuru y'amafaranga yanjye, wakinca. Naraku.